turabasuje inshuti bakunzi ba Precision TV n'umwanya w'ikiganiro Discover. Mumaze kukimenyera muri benshi, ni ikiganiro kibacukumburira ibintu byinshi bitandukanye, insanganyamatsiko, mbafite abatumirwa. Murabizi ntago mbaganiriza ndi njyenyine. Nawe ndi rero muri buze kubana muri ikiganiro, ndi Justine Igihozo. Wase mbibutsa gukora subscribe, hanyuma kandi ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa se n'ikintu ushaka kutubwira, ujya hasi muri comment hanyuma ukaduha icyo gitekerezo. Mu kanya gato rero turaza kugaruka mbabwira insanganyamatsiko y'uyu munsi. Kanongire ngo ikaze mu kiganiro Discover cya Precision TV. Nari maze kubikubwira ko ndi buze kugaruka nkubwira ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Uyu munsi rero turaza kurebera hamwe urubyiruko rw'iyi minsi rurakunda gusohoka cyane. Gusohoka mvuga si kuva mu muryango umwe ujya mu wundi, ndavuga gusohoka ukajya muri night club, ukajya gutembera se ku mazi. Cyane cyane banavuga ko abakobwa muri iyi minsi aribo bari gusohoka cyane. Nayo mpamvu uyu munsi ndi buze kuba mfite abatumirwa n'abari biga muri kaminuza zitandukanye hano mu mujyi wa Kigali. Baraza kutubwira uko babyumva, batubwire se ubundi guriya gusohoka ni ngombwa, ese nta gaspillage irimo, ese ubundi nta gutuma uco birimo, ese koko niba ari byiza n'ibihe byiza byabyo. Ibyo byose ibyo tujye kurebera hamwe muri Discover y'uyu munsi. Kuko nari maze kubibabwira rero, nababwiye ko mfite abatumirwa n'abakobwa, of course biga muri kaminuza, numva ko ari n'abantu bakuru. Baradufasha kuganira ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Ndahera ruguru yanjye gatoya atwibwire. Nitwa Joseline Kabageni. Wowe witwa nde? Nitwa Karen Umutesi. Ni Joseline ndetse na Karen. Ndagira ngo mumfashe kuganira, mumbwire gusohoka ubundi iyo umuntu avuze gusohoka ubyumva gute? Okay, murakoze. Bijyanye nibyo mumbajije, gusohoka muri no minsi usanga abantu ntago basohoka kuko ari ikintu bumva ko gikenewe. Ahubwo abantu benshi usanga basohoka kubera ko bumvise runaka yasohotse, ugasanga abantu benshi bagendera mu Kigali bavuga ati nimba hari umustari nkurikira nko kuri Instagram ni urugero, niba yasohokeye aha hantu kugira ngo nanjye mpasohokere menye ibihabera. Mbese abantu benshi basigaye basohoka ari nka cadre y'ishusho gusa, batazi ibyo barimo. Kare wowe iyo bavuze gusohoka wumva iki? Iyo bavuze gusohoka njyema numva ari abantu bashaka kwishimisha mu rugero runaka. Hari abantu bakunze ubuzima bwo kuba mu muziki cyangwa se bakunze ubuzima bwo kuba basohoka nk'uko nguko, ugasanga barifashe bakagenda bagasohoka bakajya nko mu night club cyangwa se nk'amahosipari yaba, ugasanga abantu basohotse. Mbifata nka sort imwe muri sort nyinshi zo kwishimisha. Karine ati ni uburyo bwo kwishimisha. Joseline ati rimwe na rimwe basohoka batazi n'ibibajyanye, ni ugupfa kugenda gusa. Ndagira ngo tujye ku kintu cy'ingaruka. Ese hari ingaruka zishobora kuva mu kwenda cyane cyane ku bana b'abakobwa, kuko muri abakobwa bien sûr mufite aho mugeze, mufite ibyo mwanyuzemo. Ndagira ngo mumbwire ku mukobwa wasohotse, ni ukuvuga ageze izo samunani z'ijoro, nta night club ikora ku manywa, agiye muri night club saa munani z'ijoro, mubona hari ingaruka bishobora kumugiraho? Ese ntabwo ari ugutuma uca ubundi? Okay, murakoze. Nk'uko natangiye mbibabwira, njyewe numva ko ibyo ari byo byose ingaruka zirahari. Byose hari ingaruka nziza n'ingaruka mbi, nk'uko mugenzi wacu yari ari kubivuga. Ku ngaruka nziza rero akaba ari nk'uko yari ari kubivuga, abantu basohoka bishimisha. Ariko nanone rero tugarutse ku ngaruka mbi, nk'uko nari ndi kubibabwira, hari nk'umuntu usohoka nyine atazi ibyo agiyemo, akavuga ati nk'urugero niba nabonye kare nasohoka, reka nanjye nsohoke ngende ndebe ukuntu bimeze. Hanyuma rero iyo uje mu gice cy'abantu batazi kwikontrola, nk'umuntu agashobora gusohokera nko muri night club, aragiye aranyweye arasinze ntazi ibyo ari byo, niho usanga umuntu umva nyine nk'amakesi y'abantu bafatwa ku ngufu. Mbese ntabwo baba bagufashe ku ngufu, ariko kuba utabizi nyine ntabwo uzi ibirimo birabo. Ugasanga rero niho abana b'abakobwa bakuye amada adateganijwe muri ino minsi. Rero ndakeka ariyo mpamvu, niyo ngaruka mbi yabirimo. Joseline ati inda zitateganyijwe nazo impamvu ziyongera. Ati hari ukuntu abakobwa basohoka yasinze aragiye baramusambanyije, urumva ko zanda zitateganyijwe niho ziri guturuke. Wowe ubitekerezaho iki? Justi umva twumvikana kuko ibintu biba bimeze gusohoka ntabwo twavuga ngo nibyo ngo bifite ingaruka mbi byonyine, kuko banagufata ku nguvu utasohotse muri nk'ahandi hantu cyangwa se wagiye mu zindi ngeso zitari bitetwa gusohoka. Ariko nk'ubu ngubu dushobora kwifata, turi abantu bakunda gusohoka, njye nawe na Jocelyn
tukagenda just for having fun tukajya ahantu tugasohoka tukibyinira tukinywera tugataha nta kibazo na kimwe kihabaye ariko nanone ibyo yaravuze sinabihakana pe hari abantu babikora mu buryo bitaba babimeze neza nkuko ashobora kubikora gutyo ariko ugasanga hajemo ibindi bibazo kubera ko atabyitwayemo neza kare nari uravuze ngo fa kuba ari kwishimisha muri make ingaruka nta kintu zivuze fa kuba uri kwishimisha nyamara tuzi neza ko ibintu byose yego turabyemera ariko siko bidufitiye akamaro we ntabwo ari kubyemera ndabyemera cyane justi ariko nabwo ibintu byose yego bigomba kutugirira umumaro hari ibintu ukora mbyite se ngo ni ukwidestressa se wenda nk'umuntu ugasanga ararushye amaze iminsi nko mu kazi cyangwa se nko mu bizami ashaka kumva ko afungutse umutwe cyangwa se aruhutse akagenda agasohoka agahavinga fan bitewe ngo n'ibintu akunda hari abakunda gusohoka koko wo kumva ko asohotse arumva ko nta stress afite akumva ko ameze neza ntabwo navuga ko udafite imbogamizi birazifite pe ariko bizifite mu gihe warengeje ya Kareni ati igihe warengeje urugero nibwo gusohoka biba byabaye ikibazo nawe ushobora kufite uko byumva ni nayo mpamvu mu mwanya wa comment ubaho nyine kugira ngo dusangize ibitekerezo tubwire ngira ngo iyi yaba impaka ndende kuva mu gitondo tukageza nimugoroba turagira ngo ibyo ari byose tugane ku musozo ariko nanone tugira umwanzuro ndetse n'inama tugira abantu kuko ntago ari buri wese uzasohoka ngo avuge ngo ese kutarengera nukuhe ntago ari buri wese uzasohoka ngo avuge ngo ahantu nshobora kuhakura ikibazo sibyo nagira ngo nk'aba jeune nyine mugire inama abandi ba jeune mu gihe bagiye gusohoka bitware bate natangiye mbibabwira ubundi gusohoka nk'uko mugenzi wanjye ari kubivuga nta kibazo gikomeye kirimo ariko nk'uko tubizi ikintu cyose iyo kibaye kinzu kirapfa hanyuma rero tujyanisha no ku rubyiruko rw'ino minsi dufite ni barashaka kujya muri ambiance irenze rero ikintu nagira inama urubyiruko ruri kureba kino kiganiro ndetse nanjye nibwira n'abandi bose ujye mu bintu uvuga ngo ndagarukira he ujye mu bintu uzi ko bigufitiye akamaro tureke gusohoka ngo nuko nabonye karene uno munsi yagiye Dubai nanjye nshaka amafaranga usanga na kenshi ari ugushaka amafaranga ukayatakaza kandi hari ibintu byinshi yagakoze uvuge rero ati ngiyewe nimba ngiye gusohoka koko ngiye kwiruhura mu mutwe ugende ufite intego yo kwiruhura mu mutwe ibindi byose tubikore mu bwenge tubidufite nyine intumbero ntitubikore tugiye kwiganana tubikore hari ikintu tutumbereyeho ngiyewe ikintu nababwira abantu barabivuze sinzi niba barabongeza baravuze ngo too much is too bad nukuri nibyo pe too much is too bad ikintu nababwira nuko niyo bashaka gusohoka babikora na discipline asohoke ariko azi ngo nditwara gutya ntabwo abantu bose bari bumenyere ko ngo nasohotse ntabwo umunsi turi buhurire ngo mu kabyino tugomba kubyinana ubikore ufite discipline ubikore uvuga ngo ndimo ndabikora just for fun nta kindi kintu naburara ntaki iyo utabikoze gutyo biba nyine ibibazo nko twa turimo turabivuga gira ngo murabyumviye naba jeune bagenzi banyu babagiriye inama ukwiye kumenya igihe cyo gukora ikintu ese ni ngombwa niba ari ngombwa se bwo ndagikora mu buhe buryo kugira ngo kitangiraho ingaruka cyane ko twasanze ni usanga umwana w'umukobwa ariko yandagaye kubera iki yagiye mu businzi yagiye mu bindi bidakwiye umwari w'umunyarwandakazi gaho rero mukomeze mugubwe neza mukomeze mukurikire Precision TV turabakunda cyane mukore subscribe kandi muduhe ibitekerezo hanyuma kandi mugiye ikiganiro cyagushimisha mishije nyamuneka nugacikwe no gukora like na Justine Ryozwase ndabifuriza umugisha ndetse n'amahirwe mukomeze mugubwe neza.